Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho ubone Uwiteka Umwami Nyiringabo, Uhoraho ubone Uwiteka Umwami Nyiringoma, Uhoraho ubone Uwiteka Umwami Nyiribihe, abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho ubone Uwiteka Usumba Byose, uwo ni we se ubifite imyuka byose, uwo ni we rukundo rw'ukuri kandi ruhoraho, abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abarinde, Uhoraho abayobore, Uhoraho ababe hafi, namwe mumwizigire kandi muhindukire mwerekeze mu nzira ye. Namwe bana b'umubi, Uwiteka abaturinde, aturinde imigambi yanyu n'intwaro zanyu n'ibitero byanyu, kandi abababarire kuko mutazi ibyo mukora. Bavandimwe, niba hari umuntu ugira imitekerereze mike, ugira ubwenge buke n'ubumenyi buke, ni umuntu wangiza mugenzi we akamwica. Mu by'ukuri burya ntabwo ari n'uburwayi bwo mu mutwe gusa, ahubwo haba harimo n'uburwayi bwo mu mubiri, yego birumvikana kuko umutwe uri mu mubiri, ariko harimo n'uburwayi bwo muri roho, haba harimo n'uburwayi bwo mu bugingo bukomeye cyane. Hari n'igihe aba nta n'ubugingo afite, adashobora no kumva ko gukora ikibi ari bibi. Mwene uwo nguwo utazi ko gukora ikibi ari bibi, nta bugingo aba afite, ni nacyo kimenyetso cya mbere kiranga abana b'umubi, nta bugingo bagira, bagira umubiri bakagira na roho. Iki ndagira ngo ngisobanure neza, si ibintu nshakisha, si fanatisme, mubyumve neza. Never, ntabwo ariko bimeze. Ibi bintu narabisobanuye, ndongera mbisobanure neza. Abana b'Uhoraho, ubugingo bwabo babuvana k'Uhoraho. Bavuye k'Uhoraho bafite ubugingo, binjira muri roho ari ubugingo, roho yinjira mu mubiri. Abo ngabo ashobora kugira nabi kubera kudasobanukirwa, ashobora kwitwara nabi kubera kudasobanukirwa, ariko agera igihe akagaruka, akagarura agatima, agasubiza agatima impembero, akamenya ko yagize nabi akicuza. Abana b'umubi nta bugingo bafite. Kubera iki? Mu gihe umubi yihakanaga Uhoraho, akihakana n'ubutware bwe, yataye kamere y'ubugingo bw'Uhoraho, ahitamo kamere y'ubugingo bw'ikibi. Se romar personifiye, ni ikibi cyahinduwe ikiriho gifatika. Muri iyo nzira yo guhakana ubutware bw'Uhoraho, yo guhakana Uhoraho ubwe, yihakanye ubugingo bw'Uhoraho.
aha ava muri kamere y'umucyo, muri kamere y'urumuri, muri kamere y'urukundo. Ibyo amaze kuba Satan cyangwa se umuhakanyi, kamere y'ubugingo bw'Uhoraho yamuvuyeho, noneho asigarana, ahabwa kamere uwo mwanya y'ikibi. Icyo kibi ntabwo cyari kivuye k'Uhoraho kimuzaho, ahubwo niwe wahisemo inzira y'umwijima, ahabwa kamere yo gucura umwijima, ubugingo bw'Uhoraho bumuvaho burundu. Uwo nguwo niwe waje kubyarana n'abana b'abantu, babyarana abana bitwa abana b'umubi. Abo nta bugingo bagira, ise ntabwo yabahaye kuko ntabwo yari afite. Bo bahisemo kamere y'ikibi kitari ubugingo. Iyo kamere y'ikibi itegekera muri roho, itegekera muri roho no mu mubiri, ntabwo iba mu bugingo bw'Uhoraho. Ntabwo bishoboka, nta kibi kiba mu Uhoraho. Niyo mpamvu ndabivuga mbishimikiye Imana bababwiye irimbura abantu, Imana bababwiye yicuza ko yabaremye, Imana bababwiye ishyiraho imyuzure ikarimbura igashyiraho n'imiriro. Iyo ntabwo ari Uhoraho, mbisubiyemo, ntabwo ari Uhoraho. Uhoraho ni urukundo rwuzuye rudahinduka. Uhoraho ntarimbura, never. Uwo murimbuzi nta reka. Ibyo nta hantu bihuriye. Wa mubi aho aryamaniye na Liliti, umugore wa mbere wa Adamu, iryo jambo Liliti narababwiye ngo muzarisome muri bya bindi mugugurengamo, muzaribona yuko muzasome no mu bitabo by'Abayisiraheli birimo, muzasome no mu bitabo by'i Roma birahari. Umugore wa mbere wa Adamu yitwa Liliti, mbisubiyemo. Uwo niwe wabyaranye na Lusiferi, babyara Gahini. Gahini yavutse atari umwana w'ubugingo. Liliti, kubera ko Gahini yavutse hagati ya Lusiferi, mu gihe Liliti yari yaciye Adamu inyuma batari babyarana, Liliti yaciye Adamu inyuma, niwe mugore wa mbere waciye Adamu inyuma, hanyuma abyarana na Lusiferi. Muri uko kubyarana babyara Gahini, hanyuma Liliti nababwiye uburyo yatandukanye na Adamu, Uhoraho amuha undi mugore, babyarana Abeli. Nicyo cyatumye Gahini bimworohera kwica Abeli. Nicyo cyatumye mwumva yararimo atongana n'Imana yibwira ngo ngewe ndi umurinzi wa Abeli, ukumva arimo aratongana n'Imana. Iyo Imana bavuga ukumva we arayitonganya, nta bindi bintu, nta bintu byinshi, nta bugingo yari afite. Abana b'umubi rero bava kuri uwo nguwo, babe abera babe abirabura, nta bugingo bagira. Niyo mpamvu yagufata akakuvanamo inzara, ni akumva ni byiza. Nibo bagira fanatizimu, bakogeza ibintu, bakogeza bakagenda bakagera ku ndunduro. Nibo bashobora kukuvanamo ijisho akumva nta kibazo, akumva ndetse ni patriotisme cyangwa se akumva arwanira igihugu. Nibo bashobora kwica abantu ijana akumva kandi ntabyicuze. Umwana w'umubi niyo wamugirira ineza ingana gute, azakwitura ikibi, azakwitura ikibi. Nibazirunge zange z'ibisogo, ni inda mbi uha amata ikaruka amaraso, ni kamere mbi muturana ikakurimburana n'abawe. Ntacyo wakora kugira ngo azabe muzima, ntakibaho. Icyo ushobora gukora ni ugushyira kilometero zishoboka nyinshi hagati yawe nawe, ugahunga ishyano. Ndabisubiramo, ugahunga ishyano. Ntabwo mukanye, ni ishyano.
kuko umuntu udafite ubugingo ni ishyano. Ishyano ntabwo ari igitutsi, ni imimerere y'ikiriho. Umuntu udafite ubugingo ni karamite. Ni karamite, ni ishyano rya gashyantare. Umuntu udafite ubugingo ibyo ashobora gukora ntabwo ashobora kubyumva. Niyo mpamvu mubona hano ku isi ushobora kubonwa umuntu kana kubijya kure. Rero nimvuga umwana w'umubi ntimukagire ngo ndatongana cyangwa ndagira gute. Rero mu kiganiro cyahise aho navugaga kuri sine astrologique ya Poisson, nabwiye abantu inti umwana w'Uhoraho yumva ibyo mvuga, nimurebe akagahe gatanzwe ka guma mu rugo ivuyeho, mumenye ko hari agahe k'agahenge kaje mbere y'umwijima mwinshi. Hanyuma ababishoboye, murabona izi ndwara z'ibyorezo zatumye abantu mukorera akazi mu rugo. Niba ukodesha inzu y'ibihumbi 70 mu mujyi, ntabwo uzi ko mu cyaro wayibona ku 10,000, 15, 20, 50 ukayarya. Ubwo se icyo umuntu aba atavuze ni iki? None se muri guma mu rugo wakoraga, wajyaga mu mujyi, wajyaga hehe? Nyamara uwakumva yakumva, mbere y'umwijima uje abanyabwenge bavuye mu mujyi. Iteka ikibi cyose niho gihera, kandi banavuga ko n'icyiza cyose ariho gihera. Cyakora ngo harabo ngo Yesu yabwiye ngo naza azabasange mu mujyi, kuri iyo mpamvu ngo bagutegererezayo, ariko hari n'igihe cyo kuhava. Iyo mijyi ibyorezo niho biri byinshi, ntacyo mukora, nimureke za depanse, nimurekere umujyi ba nyirawo, mwigire hirya, musengere roho zanyu, ubugingo bwanyu, imibiri yanyu, ariko cyane cyane mufata akanya ko gusengera igihugu cyanyu n'abagituye. Nongeye kubisubiramo, ubu ngubu bibaye 8:47 z'ijoro. Donc bwakeye ubu ngubu twageze ku musozi kwa gatandatu, guma mu rugo yavuyeho, ubuze ubwenge, akagahe, agakoresha. Abo twaganiriye narabibabwiye, nimuve mu nzira, nimuhunge umwijima, babe abo dufitanye isano ry'umubiri, abo dufitanye isano rya roho, abo dufitanye isano ry'ubugingo. Buri wese yumva iki kintu, uwumva iki kiganiro amenye yuko namubwiye. Ibindi twicare dutegereze. Nongeye kubivuga, sinishimira ko ubuhanuzi busohora, kuko naba nshimishwa n'uko bavuga ngo ibyo yahanuye byasohoye. Iyaba ibyo nahanuraga byose byabaga ibinyoma, nkabihanura nibibi mugasenga bigakurwaho nkitwa umunyabinyoma, nta kibazo. Ariko ibyo byago ntibibabeho, byanshimisha cyane. Ntabwo ndwanira ubuhanuzi n'icyubahiro cy'abahanuzi, ibyo ngibyo ababirwanira n'abafite abo bari bonyine. Njye si icyo ndwanira, ngize umugisha ubwo buhanuzi ntibwasohora. Umwijima uraje, rero ubishoboye nave mu mujyi, utazavamo n'akazi ke. Mu biganiro twaganiriyemo kare, twarebye sinye astrologique ya Poisson, mbere twari twarebye Verseau, Capricorne, Scorpio, iriwe mwaramutse. Nagira ngo rero ahangaha mbahe correspondance. Izi correspondance ngiye kubaha ni izijyanye amabara na signe astrologique ndetse na buji. Ndagira ngo buri muntu ufite signe astrologique yumve iyo signe ye, amenye n'ibara rya buji rimugize nka signe astrologique runaka. Ikindi kintu kiri ngombwa, ndabanza mbabwire iminsi y'icyumweru
hanyuma mbabwire n'amabara ya buji, nindangiza mbabwire planete zanyu cyangwa imibumbe yanyu n'amabara ya buji. Twagiye aha ni ukugira ngo nimbabwira icyo bita resigne karmique na karuma yanyu bitewe na signe astrologique yanyu, muzabyumve neza kuko nibyo tugiye kwinjiramo kandi ni kuru ikomeye. Ubundi kugira ngo mbabwire izo signe astrologique na karuma yanyu, ibyo muhura nabyo mu buzima uko bimeze byose, ni ibintu umuntu yakagombye kwigisha nk'imyaka 25, kuko harimo astrologie mu rwego rwo hejuru. Rero kugira ngo umuntu abyigisha abantu bahite babyumva, amagambo y'ikinyarwanda wajya gushaka ibiki birakomeye. Ariko nzagenda nafata signe astrologique mvuge icyo yabashije ku experimenta mu buzima bwashize, icyo irimo ihura nacyo muri ubu ngubu, n'icyo ikeneye ku developa kugira ngo igere ku nyigo nziza, igere mu gutsinda, igere kuri karuma nziza, ibashe kwinjira mu mwinjiro no mu muteguro yagenewe nk'umwana w'uhoraho. Ibi ngibi abana b'umubi, you are not concerned, ntabwo bibareba. Ntabwo bibareba mwebwe. Ibi ngibi ni iby'abana b'ubugingo. Kamaze nsomeho. Aha rero ngiye gutanga correspondance z'amabara n'iminsi y'icyumweru. Burya umunsi wo ku cyumweru umubumbe waho murawuzi ni izuba, ibara ryaho ni oro. Umunsi wo kwa mbere murabizi umubumbe ni ukwezi, ibara ryaho ni arisha. Bitakunda ugakoresha blanc cyangwa se umweru. Kwa kabiri umubumbe waho ni Mars, buji yaho ni umutuku. Kwa gatatu umubumbe waho ni Mercure, buji yaho ni orange. Kwa kane umubumbe waho ni Jupiter, buji yaho ni ubururu. Kwa gatanu umubumbe waho ni Venus, buji yaho ni icyatsi. Kwa gatandatu umubumbe waho ni Saturne, buji yaho ni move cyangwa noir. Hanyuma rero buri signe astrologique ifite kureri ya buji yayo bikorana. Burya umuntu ufite signe astrologique ya Bélier akorana n'ibara ritukura cyangwa hamwe n'irya purple, ni umutuku hamwe na purple. Umuntu ufite signe astrologique ya Taureau akorana n'ibara ry'icyatsi. Umuntu ufite signe astrologique mo akorana n'ibara ry'umuhondo. Umuntu ufite signe astrologique ya Scorpion akorana na gris argenté, ibara rya gris rijya gusa nka argent cyangwa se umutuku wijimye cyangwa ocre. Sinamenye uko ndivuga. Umuntu ufite signe astrologique ya Cancer yashobokana, ibara rye ni umweru, ivoire cyangwa arisha. Umuntu ufite signe astrologique ya Sagittaire, ibara rye ni violet cyangwa move, na move nyine. Umuntu ufite signe astrologique ya Lion, ibara rye ni or, zahabu, isa nka zahabu cyangwa orange. Umuntu ufite signe astrologique ya Capricorne ni bleu foncé, ikigina cyijimye cyangwa se n'umukara. Yego. Hanyuma umuntu ufite signe astrologique ya Vierge ni bleu clair, ni ikigina kigajutse, ni marron roux, ni ikigina gifite irindi bara rya ru, sinzi uko narivuga mu Kinyarwanda, banababarira. Umuntu ufite signe astrologique ya Balance, ibara rye ni rose, ni roza. Umuntu ufite signe astrologique ya Verseau, ibara rye ni ubururu. Umuntu ufite signe astrologique ya Poisson, ibara rye ni rya move pale. Hari akantu ushaka gusobanura neza rero.
Buriya habaho ibara rikurepresenta wowe ubwawe nka signe astrologique runaka. Ibi ngibi bishatse kuvuga yuko iteka za correspondance zigira ibintu zigenderaho. Hari buji ishobora kuba iyawe mu buryo runaka. Umunatifu runaka, umuntu wavutse igihe iki n'iki, akaba yabona buji iyi n'iyi. Bakurikiza signe astrologique, hakaza iki n'iki. Muri za rituel, hari rituel ziba zirimo ikintu cyitwa gukoresha signe astrologique cyane. Burya mu ruziga hari ibintu byinshi bishushanywamo, hari aho ushushanya elema yawe, ugashyiramo triangle ihagaze cyangwa icuritse, ihagaze irimo akarongo cyangwa icuritse irimo akarongo bitewe na elema yawe. Hari signe astrologique yawe ushushanyamo. Hari alphabet, inyuguti bita rine zivuga rine yawe. Sivuga rine y'ukwezi, oya. Ni inyuguti zitwa rine, ni inyuguti ziri majike. Izo nyuguti ku muntu ukora maji uzirebye, n'imana zanditse ahantu, ushobora guca ahantu gutya, wareba mu kibambasi gutya ukanaditsemo ibintu runaka. Ugasanga icyo kibambasi bagishyizemo nk'umuvumo runaka, malediction cyangwa ikindi kintu, kandi undi muntu we atakibona. Kuko ziba zaka umuriro. Ni inyuguti zaka umuriro. Inyuguti ziri majike ukuntu. Aha ngaha rero ntabwo byoroshye kugira ngo umuntu apfe kuzibona, bisaba uwo uri we n'ibyo ukora ibyo ari byo. Ariko uko byagenda kose, iteka ikintu cya correspondance ni ikintu kigendana na maji na rituel iyo ari yo yose. Umuntu wese ukora maji, hari rituel akora agakurikiza correspondance ya buri kintu ya buri kintu ya buri kintu. Imbaraga ziri bubuze kuba ziri aho ngaho zigomba kugira ikintu kizihagararira. Hari imbaraga za elema enye, hari imbaraga z'iminara ine, hari imbaraga z'abamarayika, abakwamamagara amadayimoni, hari imbaraga, hari so de demo cyangwa ibirangantego by'abadayimoni, hari n'ibirangantego by'abamarayika, so des anges, hari incantation, hari invocation, hari evocation. Evocation ni uguhamagara imyuka, ariko mugakorana uri hano, wowe uri hano, umwuka uri hariya. Invocation ni uguhamagara umwuka ugakora uko urimo kuvugira ngo. Ibyo ngibyo ni ibintu bisaba umuntu ufite imbaraga nyinshi umaze kumenya ibyo akora, n'ibindi n'ibindi. Aha ngaha rero tuzagenda twinjiramo gahoro gahoro, ariko ngira ngo mbabwire yuko ibintu byose biyoborwa na intention ufite. Iyo uje iwanjye ngafata icyuma nkakata inyama nkakata n'umugati nkaguha ukarya cya cyuma, ubona ari cyiza cyane. Wigiye hirya umuntu akagifata akakigutera nubwo wakumva ko ari kibi. Ahangaha rero ni ibintu navuga ngo iki se, ni ibintu bitandukana, ni ibintu bijyana na niya yawe cyangwa se volonte cyangwa objective cyangwa target ufite mu bintu. Ikintu cyose kiyoborwa na mushyiguzi y'ibiguhagurukije. Niyo mpamvu rero izi correspondance mu kiganiro kiri bukurikire ndi buvuge correspondance ya signe astrologique n'ububani. Aha ngaha kugira ngo umuntu amenye ububani bwe bitewe na signe astrologique, ndetse nkurikizeho n'ibushye by'amabuye, byo narabivuze cyane, si ngombwa ko mbisubiramo, niko nkeka kuko nabivuze kenshi. Ariko buriya signe astrologique iba ifite imico nk'ibiri itatu myiza, ikagira indi mico myinshi nanone mibi.
iyo mico mibi sinye astrologique ifite ishobora kuyirwanya ikoresheje amabuye. Ishobora kuyirwanya ikoresheje meditation, ishobora kuyirwanya ikoresheje ububani runaka. Hari ibuye ushobora gukoresha ni sinye astrologique yawe igutera gufuha mu buryo ndega kamere, hari ibuye ushobora gukoresha icyo kintu cyo gufuha kigahagarara ukagitsinda. Ntabwo byaba ari byiza se? Ngiyo inzira umuntu agendamo yabyigisha bati uyu ni umupfumu, uyu ni umurozi, uyu ni iki, ariko imbuto z'ubwenge zigaragazwa n'abana babwo. Ibyo rero nabyo turaza kubireba. Ngo icyo nari ngambiriye muri iki kiganiro ni icyo ngicyo. Mubonye iminsi y'icyumweru n'amabara bijyanye, kandi iminsi y'icyumweru ishimikiye kuri za planete, n'amazina y'iminsi y'icyo cyumweru, iminsi irindwi ava kuri za planete cyangwa ku mibumbe. Hanyuma mubonye za buji mwakoresha bitewe na senya astrologique zanyu. Ubwo rero mu kiganiro cyakurikira mu kuza kureba mu buhe bubani bujyanye na sinye astrologique yawe. Murakoze bana b'Uhoraho. Uhoraho abarinde kandi abahe gusobanukirwa kuko murabikeneye kurusha ikindi gihe cyose. Muririre ubugingo bwanyu, muririre roho zanyu n'imibiri yanyu, muririre igihugu cyanyu, muririre n'abagituye. Uhoraho abarinde.